Kuri uyu wa gatatu tariki 16 Kamena 2021 urukiko rukuru urugereko rubonanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyambukiranye imipaka rwakomeje kumva urubanza ruregwamo Sese Bagina Paul, Nsabimana Kariste bazi nka Sankara n'abandi bahoze mu mutwe w'iterabwoba wa MLCDFRN babarizwagamo bose. Iburanisha ryatangiye saa 2:40 za mu gitondo ritangira humvwa ubuhamya bw'abaregera indishyi banagarutse ku ngaruka bagizweho n'ibitero FRN yagabye muri Nyungwe mu mwaka wa 2018. Ngira ababyeyi Desire wari umushoferi modoka itwara abagenzi atwikiwe muri Nyungwe n'ingabo za FRN na Habimana Zerote wari uvuye Rusizi yerekeza i Kigali nibo babimburiye abandi. Bavuze uburyo batezwe igico n'inyeshyamba za FRN mu ishyamba rya Nyungwe zikabarasaho zikanatwika imodoka bari barimo. Bavuze kandi inzira y'umusaraba banyuzemo muri Nyungwe ijoro ryose imvura isanzwe n'iyamasasu bibari ku mugongo kugeza aho bamwe bahasize ubuzima nabo ubwabo bagasigarana ubumuga budakira. Kayitesi Alice w'imyaka 25 n'undi mutangabuhamya urukiko rwumvise uyu yavuze uburyo imodoka bari barimo yatwikiye muri Nyungwe tariki 15 kuboza 2018. Kayitesi wanyuzagamo akagira ikiniga yasobanuye uburyo yabonye umwana uri mu kigero cy'imyaka 15 yicirwa iruhande rw'arashwe ndetse n'umubyeyi warashwe agapfa uruhinja rwe rugakomeza kuririra ku bibero bye. Hari harakana gafite nk'imyaka 12 cyangwa 13 kari kicaye impande yacu naye nicaranye na Ivan Bwimba bahita bakarasa mu mutwe kikubita hasi noneho bararasa cyane bararasa biteye ubwoba nago nibaza ko umuntu ufite inyama n'amagufa ufite amaraso cyangwa waravutse akabyarwa yakifuza kumena amaraso nk'ayo yamennye mu ishyamba rya Nyungwe cyangwa guhohotera abantu bataziranye. Ndi kwibaza ikibazo kigira gitya ese nkuru y'umwana w'imyaka 10 n'ingahe yarazi icyo azize. Mu buhamya bw'aba batangabuhamya bahurije ku buryo ibintu byahindutse ubwo ingabo za RDF zahageraga zigatangira gukwiza imishwara inyeshyamba za FRN ari nako zitabara abaturage. Kayitesi yavuze ko yifuza guhura na Rusesa Bagina ndetse na Nsabimana Kariste kugira ngo abone ingaruka ibitero bagabye zateje inzira karengane. Ngira trauma kubera abantu bagize uruhare rwo guhohotera ubwonko bwanjye ndababona ndabumva nago ndahurana nirirwa nsaba ko mu mikirire yanjye bazabigiramo uruhare nifuza kuzabonana nabo basi nkabavugisha numva ari wo muti wanjye wonyine naho ubundi nta kintu nakora kugira ngo nibagirwe ibintu nabonye. Sawa hari ikindi wumva ushaka kubwira urukiko? Icyo mbasaba ni uko mwampuza nabo yifuza kubona Sankara na Rusesa Bagina. Iburanisha ryakomeje humvwa ubushinjacyaha buvuga ku bwiregure bw'abaregwa bahereye kuri Nsabimana Kariste ushinzwe ibyaha 16. Nyuma yo kuvuga ku bwiregure bwe ubushinjacyaha bwamusaba igifungo cy'imyaka 25. Bityo hashingiye ku ngingo 62 igika cya kabiri cy'iryo tegeko cyerekeye riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange Nsabimana Kariste akaba yari akwiriye guhanishwa igihano ntarengwa cyo hejuru giteganijwe ku cyaha kirusha ibindi gukomera aricyo igihano cy'igifungo cya burundu. Icyakora ubushinjacyaha bumusaba igihano cy'igifungo cy'imyaka 25 kubera impamvu zikurikira. Impamvu ya mbere ni uko ubwo yabazwaga mu bugenzacyaha no mu bushinjacyaha ndetse anaburana ku bijyanye n'ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo no mu mizi y'urubanza Nsabimana Kariste yemeye ibyaha akurikiranyweho yarabyicujije kandi yabisabiye imbabazi kubakorera ibyaha ubuyobozi bw'igihugu n'umuryango nyarwanda. Impamvu ya kabiri ni uko ubwo yabazwaga mu bugenzacyaha no mu bushinjacyaha ndetse anaburana Nsabimana Kariste yatanze amakuru menshi kandi ayo makuru yarafashije mu iperereza mu ikurikiranacyaha kuri we no ku bandi bafatanyije gukora ibyaha. Impamvu ya gatatu ni uko ari ubwa mbere Nsabimana Kariste akurikiranyweho ibyaha mu nkiko kuko nta makuru yagaragaye kugeza ubu ko Nsabimana Kariste yaba yarakurikiranywe agakatirwa n'inkiko mu buryo buzwi kandi bwa burundu. Izo nizo mpamvu ubushinjacyaha bushingiye bumusabira icyo gihano kigabanije.
ibindi bushinjacyaha busaba urukiko nuko busaba urukiko gutegeka ko indangamuntu n'urwandiko rw'inzira passport by'ibihimbano byatanzwe n'igihugu cya Lesotho byafatanywe Nsabimana Calixte ko binyagwa kindi bushinjacyaha busaba urukiko nuko rutegeka ko telefone eshatu Nsabimana Calixte yafatanywe zinyagwa kuko zikomoka ku bikorwa bijyanye n'ibyaha by'iterabwoba bakurikiranyweho murakoze icyo nicyo cyifuzo cy'ubushinjacyaha kuri Nsabimana Calixte.